Ibyiringiro ibyiringiro byiza by'umugi mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shiti hoteza amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 ndagusuhuje ubuntu n'amahoro biva ku mana data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe ngwa ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha tumaze iminsi tuganira ku gitabo cy'ibyahishuwe mu kiganiro cy'ubushize twasoje inzandiko ku matorero arindwi tubona mu gice cya kabiri n'icya gatatu by'iki gitabo twabonye ko ubutumwa bukubiye muri ziriya nzandiko bureba itorero rya Kristo ry'ibihe byose by'umwihariko ariko Kwasanze ko urwandiko ruheruka rwandikiye itorero rya Laodikia ruvuga ku itorero ryo mu gihe cyacu uyu munsi tugiye gukomeza kuganira kuri iki gitabo cy'ibyahishuwe ukaba noneho tugiye gusoma igice cya kane maze twumve neza icyo gishaka kutumenyesha muri iki gice haravuga uburyo intumwa Yohana yeretswe intebe y'ubwami y'Imana yeretswe kandi ngo abakuru 24 n'imyuka 7 yerekwe inyanja y'ibirahure ndetse abona n'ibizima 4 birashoboka ko waba ujya wibaza iki byose bishaka gusobanura ndakurarikira kuba hafi y'inyakira amajwi yawe kugira ngo tubiganireho kuri mikro uri kumwe na Eric Ruhangara reka duhe Imana icyubahiro maze dusenge mbere y'uko dutangira data ukiranuka uri mwijuru icyubahiro n'ikuzo bibi byawe iteka ryose tugushimiye umwanya uduhaye kugira ngo tubumbure iki gitabo benshi bita amayobera turagusaba ngo mwuka wera adusobanurire ubutumwa tubona muri iki gice cya kane tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ukwibihe bihita dusatira ijuru Ukw'ingoma ya Yesu isohoye Azazane icyubahiro gitangaje Ahangure ingoma zo mu isi Uruwera Uruwera Iyi ni radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 niba ariho ugifungura uyu murongo w'ibyiringiro ndakumenyesha ko turi kuganira ku iyerekwa ry'intumwa Yohana tubona mu gice cya kane cy'igitabo cy'ibyahishuwe Iri yerekwa naryo akaba yararigize ubwo yarafungiye ku kirwa Patmos aho yari yarajyanywe gukora imirimo y'uburetwa mu birombe byaho ahanana kwibutsa ko iki kirwa Patmos giherereye mu nyanja ya Ege hafi y'inkengero z'igihugu cya Turukiya Iri yerekwa rikaba riza rikurikiranye na ririya yagize ubwo yasabwaga kwandikira amatorero arindwi icyo gihe rero akaba yaramaze kwerekwa umwana w'umuntu umutambyi mukuru wari hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu Iki gice cya kane rero kiratwinjiza mu buturo bwera bw'Imana. Ubu buturo bwera akaba ari nabwo Imana yasabye Mose gukora ubundi nkabwo ubwo bari mu butayu. Aha akaba ariho Imana yihishuriraga ubwoko bwayo. Igitabo cyo kuva igice cya 37 umurongo wa 17 kugeza 24 kitubwira ko ibumoso bw'ubwo buturo bwera hamurikirwaga cyangwa se habaga urumuri rukomoka ku matabaza 7 ashamike ku gitereko kimwe kandi ibi byose byari bikoze mu izahabu. Reka noneho dutangire dusome iki gice duhereye ku murongo wa mbere twumve uko watubwira niba ufite biri hafi yawe bumbura ibyahishuye igice cya kane umurongo wa mbere tujyane handitswe ngo hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva ryajwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti zamukuze hano nkwereke ibikwiye kuzabaho nyuma y'ibyo ahangaha Yohana aratangira agira ati hanyuma y'ibyo ukuvuga ko hari ibindi yaramaze kubona cyangwa se no kumva ibi ariko bikaba bitandukanye n'ibyambere
nubwo ariko iri yerekwa ritandukanye n'irya mbere, ibi ntabwo bivuze ko nta sano byari bifitanye. Ijwi rimubwira aha ngaha ni rya rindi tubona ku murongo wa 10 w'igice cya mbere, aho agira ati: ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iryo impanda. Iri yerekwa rya kabiri rero ryari rije kwiyongera ku rya mbere, ariko bitavuze ko ryari yerekwa rimwe cyangwa se ari rya rindi ryakomezaga. Nuko rero ngo yagiye kubona, abona mu ijuru urugi rukinguye. Ibi bintu Yohana yabonye bihwanye neza n'iby'umuhanuzi Ezekiel yabonye mu gice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kane kugeza 28. Uyu rero nawe yabonye ijuru rikinguka, maze abona ibyo yeretswe n'Imana. Yabonye intebe y'Imana. Aho aya mayerekwa yombi atandukaniye, nuko ku gihe cya Yohana urugi rwari rusanzwe rukinguye, ntabwo rwakinguwe kubera we. Uru rugi rwari rwarakinguwe na Kristo ku musaraba, maze rukomeza gukinguka. Umwihariko w'iki gitabo cy'ibyahishuwe nuko cyerekana neza uko hagati y'ijuru n'isi nta kibitandukanya. Ibibera mu isi bigaragarira no mu ijuru. Urugero twatanga nuko n'intore z'Imana ziri ku isi, ariko imyanya yazo n'amazina yazo bikaba bigaragara no mu ijuru. Iyi rero ni inkuru nziza ku mukristo kumenya ko nubwo akigenda mu isi, yamaze kugera no mu ijuru, kandi akaba ari kumwe na Data wa twese. Ibi rero nibyo byanabaye kuri Yohana ubwo yabashaga kugera mu buturo bwera bw'Imana binyuze mu iyerekwa. Yemerewe kwinjiraho intebe y'Imana iri, maze aherekerwa imigambi Imana ifite ku mateka y'isi. Iri yerekwa rya Yohana rero ni ryo buri mukristo wese ahamagarirwa kugira mu buryo bwo kwizera biciye no muri iki gitabo cy'ibyahishuwe. Umwizera wese anararikirwa kuzamura ibitekerezo bye abiganisha ku ntebe y'Imana kugira ngo arebe ibikorwa by'amayobera byayo. Ibicyo bizamuganishaho no guhimbaza Imana ku bw'ibyo yaremye n'agakiza yatanze. Ese urugi Yohana yabonye ni bwoko ki? Rwaba ari urwahera cyane cyangwa n'urwahera? Kuba muri iki gice cya kane hatatubwira ko Yohana yabonye isanduku y'isezerano ry'Imana, ahubwo hakaba hatubwira iby'amatabaza arindwi. Ibi biratwereka ko aha hantu Yohana yeretswe ari ahitwa hera, kuko bimwe mu byo yabonye ari ibyabonekaga ahitwa hera ho muri bwa buturo bwera bwubatswe na Mose. Ngira ngo uribuka ko ubuturo bwera bwubatswe na Mose bwari igishushanyo cy'ubwo mu ijuru. Muri ryere kwa Yohana yarabwiwe ngo zamuka uze hano, ngo kuko Yohana yagiye mu ijuru kandi akiri no mu isi. Ibi rero birerekana ko kugira ngo iyerekwa ryaguke hagombaga kubaho kwigira ijuru. Kugira ngo habeho gusobanukirwa n'amateka, ni ngombwa kumenya uko mu ijuru bayumva cyangwa se bayavuga. Yohana yaragiye gukora cyangwa kureba ikintu cyifujwe n'abantu b'Imana benshi. Aha nakwibutsa ko na Mose mu gitabo cyo kuva 33:18 avuga ko yigeze gusaba Uwiteka ngo amwereke ubwiza bwe burabagirana. Gusaha icyo Yohana yeretswe ku Mana ni iyerekwa ry'umusogongero. Ntiryari ryose uko ryakabaye, kuko urugi yinjiremo rwari rumwe gusa. Iyerekwa ryuze ry'Imana abantu bazarihabwa ku iherezo ry'amateka y'isi. Ubwo nibwo Uwiteka azaba yanyujije imbere yabo kugira neza kwe kose, nk'uko yabisezeranije Mose mu gitabo cyo kuva 33:19. Ubwo Yesu azagaruka avuye mu ijuru aje gusohoza umurimo yatangiye kera wo gucungura umuntu, kandi ubwo Imana ubwayo izamanuka igaturana n'abantu bayo, ntabwo bizaba bikiri urugi rumwe rufunguye gusa, ahubwo ijuru ryose rizaba rikinguye. Reka dusubire kuri wa murongo wa mbere, aho ijwi ryabwiye Yohana riti zamuka. Iryo jwi ryaranamubwiye riti ndashaka kukwereka ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Iri yerekwa ryari rigendereye uruhererekane rw'amateka. Yohana rero yaragize amahirwe atangaje yo kumenya iby'ahazaza, ibikwiriye kuzabaho. Reka dukomeze ku murongo wa 2:3. Muri ako kanya mba mu mwuka, no kumbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Uwari uyicayeho yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'iryitwa sarudiyo, kandi umukororombya wari ugose iyo ntebe usa na simarigido. Reka tube duhagaze. Yohana ati nabaye mu mwuka. Ibi nk'uko byagendekeye umuhanuzi Ezekiyeli, Yohana nawe yiyumvisemo ko ajyanwa ahantu yari arimo yerekwa. Aha ngaha ntiwibwire ko Yohana yari arimo arota. Hari itandukaniro hagati yo kwerekwa no kurota. Birashoboka ko umuntu ashobora no kwerekerwa mu nzozi, ariko kenshi iby'inzozi hari igihe biba atari ukuri cyangwa se bitanasobanutse, biba ari iby'inzozi nyine. Ngo Yohana yabonye intebe y'ubwami mu ijuru, yabonye ubuturo bwera bw'Imana. Igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 21:3 atubwira ko igihe kimwe ubuturo bwera cyangwa se ihema ry'Imana rizamanuka ku isi, kandi ku murongo wa 22 hakatubwira ko nta rusengero ruzongera kubaho muri Yerusalemu nshya, kuko Imana ubwayo izaba ihibereye ari nayo izaba ari urusengero rwaho. Icyo umuntu yakwibazaho ni uko impande zose z'uriya murwa zingana zose, nk'uko byari bimeze
ku hantu hitwaga hera cyane ubuturo bwera bwa Isirayeli cyangwa se bwa buturo bwubatswe na Mose. Aho hantu Yohana yeretswe ngo hari hateretse intebe y'ubwami. Iyi ntebe iboneka cyangwa se ivugwa inshuro 44 muri iki gitabo cy'ibyahishuwe, naho handi hose mu isezerano rishya ikavugwa inshuro 10. Biragaragara rero ko Yohana yahibanzeho cyane muri iki gice cya kane turi kuganiraho honyine. Iri jambo intebe rikoreshwa inshuro 14 zose. Ibi rero biratwereka ko ubutumwa bukubiye muri iki gice cya kane ndetse n'icya gatanu, kuko naho bayivugaho cyane, bushingiye ku ntebe y'ubwami bw'Imana. Aha rero icyo yaragendereye ni ukutwereka ko uwicaye kuri iyo ntebe afite ubutware cyangwa se afite ubutegetsi. Mu mpera z'ikinyejana cya mbere, ni ukuvuga ku gihe cy'intumwa Yohana, amateka atubwira ko itorero ryarengwangaga cyane. Byari ngombwa ko abizera b'icyo gihe bamenya iby'iriya ntebe y'ubwami kugira ngo bumve bafite ihumure kandi bamenye ko mu bihe by'akaga bari barimo bafite ubacungiye umutekano, uwo kandi akaba ari nawe bagombaga guhungiraho. Aho icyo dukwiriye kumenya ni uko intebe y'ubwami ivugwa mu gice cya kane ndetse n'icya gatanu cy'iki gitabo cy'ibyahishuwe atari intebe y'imanza. Intebe y'imanza tuzayibona mu bindi bice. Ahangaha intebe ihavugwa ni iy'umuremyi n'umucunguzi. Impamvu rero iyi ntebe yibandwaho ahangaha ni ukugira ngo bayitandukanye n'izindi ntebe nyinshi z'ikibi ziboneka mu isi. Twavuga nk'intebe ya Satani tubona mu rwandiko rwandikiwe itorero rya Perugamo, intebe y'inyamaswa tubona mu gice cya 13 cy'ibyahishuwe, n'intebe cyangwa se ingoma ya Babuloni tubona mu gice cya 18. Mu gihe rero hari hagitegerejwe ko Imana icira imanza izo ngoma z'inkoramahano, kwerekwa intebe y'ubwami y'umuremyi n'umucunguzi byari bigamije guhumuriza abarenganywa, byari bigamije guhumuriza na Yohana wari uhangayikishijwe n'ibibi bikorerwa itorero. Iyi ntebe y'ubwami ntabwo Imana yayikubiye yonyine, aho bwisangiye n'umwana w'intama watambwe ari we Yesu, ndetse kandi yasezeranije umuntu wese unesha kwicarana nawe kuri iyo ntebe. Intebe y'Imana rero ni intebe y'ubusabane. Yesu yaranesheje ayicaraho, nawe umwanya wawe urateguye kuri iyo ntebe. Umurongo wa kabiri uratubwira ko kandi hari uwari wicaye kuri iyo ntebe y'ubwami. Ntabwo ibi ari kubusa kuba Imana yari yerekanye iri ku ntebe, byari ukugira ngo yerekane ko ari yo yonyine ifite ubutware bwose kandi niyo yonyine ikwiriye kuramywa. Uwari wicaye kuri iyo ntebe yasaga n'ibuye ryitwa Yasipi n'iryitwa Sarudiyo. Ngo iri yerekwa ryari rishimishije cyane ku buryo byatumye Yohana arigereranya n'amabuye y'agaciro. Aya mabuye avugwa yabonekaga ku mwambaro wo ku gituza wambarwaga n'umutambyi mukuru mu Bisirayeli cyangwa se ku gihe cya kera, nk'uko tubibona mu gitabo cyo kuva mu gice cya 28 umurongo wa 17 kugeza 21. Ibuye rya Yasipi na Sarudiyo yombi rimwe ryarabanzaga irindi rigaheruka amabuye y'agaciro 12 yaragize uriya mwambaro. Kuri ayo mabuye hari handitseho amazina y'imiryango 12 y'Abisirayeli. Kuba rero aya mabuye yarakoreshejwe hano mu byahishuwe, ibi bishatse kuvuga ko imiryango 12 ifite uruhare cyangwa se umwanya ku ntebe y'Imana. Wari wicaye kuri iyo ntebe kandi ngo yaragoswe n'umukororombya, aha baramushushanya nk'umwami w'iburasirazuba. Ibi cyo bishatse kuvuga ni uko Imana iri ku ntebe yayo y'ubwami kandi ikabigoswe no kuyihimbaza kwinshi. Tubona muri Zaburi ya 47 ikwiriye guhabwa ikuzo kuko ni Imana igira amasezerano. Uriya mukororombya ukikije intebe yayo nicyo ushatse kuvuga. Uriya mukororombya kandi uributsa isezerano Imana yagiranye na Noa. Iri sezerano rikaba kandi rireba abatuye isi bose n'ibifite ubugingo byose. Uriya muheto w'Imana no kuvuga umukororombya nicyo kimenyetso cy'isezerano ryayo. Uyu mukororombya uboneka no mu byahishuye igice cya 10 mu murongo wa mbere, ukikije marayika wavaga mu ijuru atwaye agatabo karyohera nk'ubuki gakubiyemo ibigenewe amahanga. Umukororombya rero ushushanya ubushake bwiza kandi bw'ubuntu bw'Imana. Tugeze noneho ku murongo wa kane, haravuga ngo iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24. Kuri izo ntebe mbona abakuru 24 bicayeho bambaye imyenda yera, no ku mitwe yabo bari bambaye amakamba y'izahabu. Wakwibaza ute se aba bakuru 24 bari bantu ki cyangwa se bari biremwa ki? Icyo dukwiye kumenya aha ni uko bari abakuru atari abamarayika, kuko bambaye amakamba y'izahabu. Iki kikaba ari ikimenyetso cyo gutsinda kwabo. Nta hantu namwe muri Bibiliya tujya tubona ko abamarayika bambara amakamba cyangwa se Bibiliya igenera amakamba abamarayika. Umurongo wa 10 na 11 w'iki gice tubwira ko bariya bakuru biyambuye amakamba yabo kubwo guha icyubahiro Imana, iyo nkomoko yo gutsinda kwabo. Bari bicaye ku ntebe bafite izina ry'abakuru, ibikaba bitandukanye n'uko bimeze ku bamarayika. Bari bambaye amakanzu yera, iki kikaba ari ikimenyetso cy'abacungu. Nari mu kirwa cy'i Patimosi, yeretswe intebe y'ubwami, yicaweho n'Umwana w'Imana Yesu, ashagawe
nibyawe koko Yesu wina tujengwe nawe. Muri iki gitabo cy'ibyahishuwe isomye igice cya gatano umurongo wa 11 ku murongo w'iki gice cya gatano tandukanye abakuru 24 n'abamarayika. Abanditsi benshi bavuga kuri Bibiliya bakunda kuvuga ko aba bakuru ari ibiremwa byo mu ijuru bigira uruhare mu kuyobora amateka y'isi yacu, ariko nta hantu na hamwe herekana ko aba bakuru ari abajyanama b'Imana. Umurimo w'aba bakuru ni uwo kugira uruhare mu mihango nakwita nk'amateraniro yo mu ijuru cyangwa se gahunda yo kuramya yo mu ijuru, nk'uko tubibona ku murongo wa 10 w'iki gice turi gusoma. Umurimo bashinzwe uhuye n'uwakorwaga n'abaririmbyi bo mu rusengero rw'i Yerusalemu tubona mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma mu gice cya 25. Aba bakuru kandi baributsa amatsinda 24 y'abatambyi bakoraga mu rusengero kera. Aba tukaba tubabona mu gice cya 24 cy'iki gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma. Muri Isirayeli abakuru bari abantu bashyirwagaho n'itegeko, babaga ari abantu bashinzwe umuco, bagenzuraga iyubahirizwa ry'amategeko, kandi babaga ari abantu bashinzwe ibikorwa by'Abisirayeli imbere y'Imana. Nibo bashyiragaho abacamanza kandi bagiraga uruhare no mu iyimeka ry'umwami. Ku gihe cya Yesu habagaho abakuru 70. Aba bakuru bakaba bari bagize urukiko rukuru rwa Kiyuda. Kandi nanone no ku gihe cy'intumwa Pawulo, ubwo yagendaga ahanga amatorero hirya no hino, yasigiraga abakuru maze agakomeza akajya gushinga ayandi matorero. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 15 murongo wa 2 kugeza wa 4 hatwereka ko abakuru bafatajyaga n'intumwa mu murimo y'itorero cyangwa se mu kugira inama itorero. Ngira ngo no muri iki gihe cyacu iri jambo mukuru w'itorero rijya rikoreshwa ahari wa buryo ubyumva. Kuba rero umuntu yavuga ko bariya bakuru tubona mu byahishuwe ari abatambyi b'abaririmbyi, ni ibintu byumvikana neza. Bariya bakuru bahagarariye abacunguwe kuko bafite ibibaranga bimwe, bambaye imyambaro yera, bambaye amakamba ndetse bari barahawe n'intebe. Ibi byose rero ni ibyangombwa by'abanesheje. Umurongo wa 5 uravuga uti: kuri iyo ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, kandi amatabaza 7 yakumuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza ariyo myuka 7 y'Imana. Aha turahabona imirabyo, amajwi no guhinda kw'inkuba. Ibi biributsa uko Uwiteka yerekaga Abisirayeli ku musozi Sinai kuri Pentecote. Ibi bintu bitatu aribyo imirabyo, amajwi no guhinda kw'inkuba, ni bimwe mu bintu muri Bibiliya byerekanaga ko Imana ijije kandi ikaba igiye kugira icyo ikora, haba kugira ikitanga cyangwa se igiye kurangiza urubanza. Reka nguhe nk'ingero. Mu gitabo cyo kuva igice cya 19 umurongo wa 16 kugeza wa 18 hatubwira ko ubwo Imana yari igiye gutanga amategeko ku musozi Sinai habayeho guhinda kw'inkuba, habaho imirabyo, humvikana n'ijwi ry'ihembe rirenga cyane. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 1 kugeza wa 4 hakatubwira ko ku munsi wa Pentecote haje umuriro uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, maze indimi z'umuriro zikwira ku bantu. Iki gihe Imana yari igiye gutanga indimi cyangwa se kuvuga izindi ndimi. Mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 10 kugeza wa 16 hatubwira ko ubwo hari hagiye gutangwa inzandiko zigenewe amatorero 7 humvikanye ijwi rirenga nk'iry'impanda, ndetse habonetse umuriro n'ijwi rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Muri iki gice cya 4 cy'ibyahishuwe turi kuganiraho ku murongo wa 5 hatubwira ko ubwo hari hagiye gutangwa igitabo tubona mu gice cya 5 habayeho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba. Igice cya 8 cy'ibyahishuwe ku murongo wa 5 wacyo wo werekana ko ubwo hari hagiye kubaho ingorane mu isi humvikanye guhinda kw'inkuba, humvikana amajwi, imirabyo ndetse n'igishitsi. Mu byahishuwe 11 umurongo wa 19 hatubwira ko ubwo urubanza rwari rugiye gutangira mu ijuru habayeho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba n'igishitsi n'urubura rwinshi. Hanyuma mu byahishuwe 16 umurongo wa 18 kugeza 21 hatubwira ko ubwo iryo jwi ryari rimaze kuvuga ngo birarangiye, urubanza rumaze gukatwa, habayeho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, ndetse habaho igishitsi kitigeze kubaho mu isi. Ndagira ngo nkwibutse ko ndi gukoresha imvugo ya Bibiliya. Kuba rero ngenda mvuga ngo habayeho, ntugire ngo ibi bishatse kuvuga ko ibyo ndi kuvuga byarangiye cyangwa se byamaze kuba. Ibi tuzagira igihe nabyo tubiganireho. Dukurikije izi ngero zose rero, turabona ko ibivugwa mu byahishuye igice cya 4 bihuye cyane n'ibyabaye kuri Pentecote, ndetse kandi bikaba byenda guhura n'iby'igihe cy'urubanza. Tugarutse ku murongo wa 5, haratubwira n'iby'imyuka 7 y'Imana. Igitabo cy'ibyahishuye kivuga kuri iyi myuka inshuro enye gihereye ku iyerekwa ry'umuhanuzi Zekariya tubona mu gice cya 4 cy'igitabo cye umurongo wa 10. Ibyahishuwe bitubwira mu gice cya 2 umurongo wa 4 iby'imyuka 7 iri imbere y'intebe y'Imana. Ibyahishuwe igice cya 3 umurongo wa 1 ho akatubwira ko Yesu afite imyuka 7 y'Imana. Ibyahishuwe igice cya 4 umurongo wa 5 ho akatubwira iby'amatabaza 7
Ayo matabaza kandi ngo akaba ariyo myukiri ndwi y'Imana. Naho ibyahishuye igice cya gatanu murongo wa gatandatu, hakatubwira ko umwana w'intama afite amaso arindwi, ari nayo myukiri ndwi y'Imana. Aha hose harerekana ko Yohana avuga ahereye ku byo Zekariya yeretswe mu gice cya kane umurongo wa cumi, aho avuga ko matabaza arindwi ari amaso y'Imana agenzura isi. Yohana we ibi byose abihuriza kuri Yesu. Icyo twakura hano uko iriya myuka irindwi ishushanya kuzura cyangwa se gushyika k'umwuka w'Imana utangwa n'umwana w'intama cyangwa se woherejwe na Yesu. Uriya mubare karindwi ushaka kwerekana ikintu gishyitse. Iri yerekwa Yohana yahawe rero yarihawe kugira ngo itorero rijye rizirikana ko mu bihe biruhije ryari ririmo Imana yonyine ariyo ikomeza kuyobora isi n'amateka yayo. Aha nakwibutsa ko Yohana yanditse biriya mu gihe itorero ryari mu kaga, ndetse na ubwe yari afungiye ku kirwa Patmos ahorwa guhamya Yesu nk'uko abyivugira. Nuko ngo imbere ya ya ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahure. Ubusanzwe henshi muri Bibiliya herekana ko inyanja ari ntaho y'ikiyoka. Iyi nyanja rero yari imbere y'intebe yaraboneranaga nk'isarabwayi, ku buryo iki kiyoka kitashoboraga kuhihisha. Nk'uko Kristo yigeze kugendera hejuru y'inyanja, ahari waba wibuka iki gitekerezo tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo mu gice cya 14 umurongo wa 25. Nabacunguwe rero niko Yohana yababonye bahagaze ku nyanja yavanywe mu mwijima wose irabagirana. Kandi uko Kristo yaturishije imiraba y'inyanja, niko n'aba bantu banesheje imiraba. Kuba rero iyi nyanja y'ibirahuri iri imbere y'intebe y'Imana bigaragaza gutsinda, bigaragaza kunesha. Hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima bine byuzuye amaso imbere n'inyuma. Ikizima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri gisa n'ikimasa, icya gatatu cyari gifite mu maso hasa naho umuntu, naho icya kane cyasaga n'ikizu kiguruka. Ibyo bizima uko ari bine byari bifite amababa atandatu atandatu byuzuye amaso impande zose no mu nda. Ntibiruhuka ku manywa na nijoro, ahubwo bihora bivuga biti: uwera, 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 niwe mwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho. Aha rero tugeze ku biremwa bishimishije bihwanye n'abakerubi n'abaserafi. Ibi akaba ari ibiremwa bishyiramo ibikorwa gahunda zose zo mu ijuru. Kuba rero hano havuga ko byari bizengurutse intebe, ibishatse kwerekana ko bizengurutse Imana nk'uko imiryango ya Isirayeli yaturaga izengurutse ihema ry'Imana. Ihema ry'Imana ryari hagati muri bo. Kuba rero ibi bizima bine byarahoraga bivuga cyangwa se biririmba amagambo amwe, ibi birerekana uburyo abamarayika batajya bananirwa guhora basubiramo ibintu bimwe. Buri gihe bahora bashimishwa no kuvumbura ubusobanuro bukubiye muri iriya ndirimbo yabo. Bahora baririmba kwera kw'Imana cyangwa gutungana kwayo, bayihimbariza ibyo yakoze n'uburyo yacunguye isi. Iyo bavuze uwera inshuro eshatu zose bati uwera, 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 ijambo uwera wa mbere bashaka kuvuga Imana Data, uwera wa kabiri kavuga Imana Umwana, uwera wa gatatu kaba bishaka kuvuga Imana Mwuka Wera. Nshuti we turi kumwe, ndakumenyesha ko natwe tutari dukwiriye kugira ubwo tureka cyangwa se dusiba guhimbaza Imana, kuko kuyihimbaza ariwo murimo w'ibanze ibiremwa byose bishobora kugaragariza umuremyi wabyo. Kuba uwera cyangwa kwitwa uwera bishatse kuvuga ko umuntu aba yariyeguriye ikintu runaka cyangwa se umuntu runaka. Imana rero irera kuko yiyeguriye ibiremwa byayo, ntibitererana. Yagiranye isezerano n'ibyaremwe ikoresheje umukororombya. Kwera kwayo kandi gushingiye ku butabera bwayo, nta kitamenya, nta kintu na kimwe kijya kinanira. Iri yerekwa ry'Imana mu cyubahiro cyayo rigamije kurarikira abizera bose gufatanya nabo mu ijuru cyangwa se kwifatanya na korari yo mu ijuru mu guhimbaza Imana iteka ryose. Ibi bizima bine ngo byari byuzuye amaso impande zose. Ibi bishatse kuganisha ku kurabagirana kw'abamarayika cyangwa se umucyo mwinshi wabaturukagaho. Kuba byari bifite amababa menshi, ibi birerekana uburyo abamarayika bakorana umwete no kwihuta umurimo mu ijuru baba babashinze. Bihutira gushyira mu bikorwa ubushake bw'Imana. Ku manywa na nijoro bakwiragira hirya no hino ku isi bari ku murimo w'uwera. Mu gihe bariya bakuru 24 bahagarariye imbere y'Imana bacunguwe, biriya bizima bine byo bihagarariye Imana imbere y'abantu, abamarayika bashyira mu bikorwa amabwiriza y'Imana. Umurongo wa 9 urakomeza uti: iyo ibyo bizima bihaye iyica kuri ya ntebe ihoraho iteka ryose icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, ba bakuru 24 bikubita imbere y'iyicara kuri iyo ntebe, bakaramya ihoraho iteka ryose, bakajugunya amakamba yawe imbere y'iyo ntebe bavuga bati: Mwami wacu, Mana yacu, kwire guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari wowe waremye byose. Igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse.
Iki gice tumaze gusoma kiratwereka uko gahunda yo mu ijuru ibiteye. Uko habayeho gusingiza Imana, biriya biremwa hamwe n'abakuru bahora basubiramo inyikirizo yerekana gukomera kw'Imana. Mu ijuru hibera umwuka wo guhimbaza gusa. Izi ndirimbo zo mu ijuru zihuye n'indirimbo zaririmbwaga mu gihe cy'itorero rya mbere ku gihe cy'intumwa. Ibyo Yohana yanditse, kimwe n'abandi bantu bose bagiye bagira amayerekwa, yavuze ibibera mu ijuru akoresheje imvugo yo mu isi. Nubwo abizera bahura n'ibirushya, ibi ntibikwiriye kubabuza kwifatanya nabo mu ijuru mu ndirimbo zaho bakiri no mu isi, kuko Imana yabo umurimyi wabo ari ku ngoma y'isi yose ndetse n'ijuru. Uku guhimbaza ni nako igitabo cy'ibyahishuye mu gice cya 14 gikangurira abatuye isi bose bo mu ndimi zose no mu mahanga yose no mu miryango yose kiti: mwubahe Imana muyihimbaze, muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ibi tuzabibona nitugera kuri iki gice. Ibi kandi tuzanabibona mu mpera z'iki gitabo cy'ibyahishuwe nko mu gice cya 21. Aha naho havuga ibyo guhimbaza. Kuba bariya bakuru barajugunye amakamba yabo imbere y'iriya ntebe ni ikimenyetso cyo kwiyegurira uwicaye kuri iriya ntebe. Ibi kandi biratwereka ko gahunda y'amateraniro yo mu ijuru cyangwa gahunda yaho yo kuramya ari igikorwa cyo kugaragaza icyubahiro baha Imana. Ibi bishatse kuvuga nanone ko umuntu wese uvuga ko yizera Imana ariko uko kwizera kukaba kudaherekejwe no kuyubaha cyangwa se ibikorwa bigaragaza ko ayubaha, uko kwizera kuba ari amagambo gusa ntacyo kuba kumaze. Imana niyo mutegetsi cyangwa mwami ukwiriye gutwara isi yose no guhabwa ikuzo n'isi yose, niyo mwami Imana wabatuye isi yose. Nyamara mu gihe Yohana yandikaga iki gitabo cy'ibyahishuwe, umwami w'Abaroma wategekaga icyo gihe n'uwitwaga Domitiano, uyu ndetse akaba ari na wa wundi wigeze gutwika intumwa Yohana mu ngunguru yuzuye amavuta. Aya mavuta yari arimo abira, maze uyu mwami abonye yuko Yohana adapfuye yahisemo kumwohera ku kirwa Patimosi. Uyu mwami ngo yakundaga guhatira abantu kumwita umwami wabo n'Imana yabo. Ubwo Imana yerekaga Yohana ibyo mu ijuru maze nawe akabishyira mu nyandiko, Imana yagira ngo yereke abatuye isi ko ntawe basangira iriya zina, niyo yonyine ikwiriye ikuzo. Iki gitabo cy'ibyahishuye mu gice cya 19 umurongo wa 18 kitwereka ko igihe kimwe Kristo wanesheje umwami w'abami n'umutware utwara abatware azaza gukubura ku isi abami n'abatware bose n'abatware b'ingabo n'abanyabubasha bose bamwigometseho. Azaza kubavana ku isi. Abategetsi bose bagomba gushyira Imana imbere bakamenya ko icyubahiro n'ikuzo ari iby'iteka ryose. Hejuru yabo hari Imana ishobora byose. Ibyaremwe byose bigomba guhimbaza Uwiteka. Guhimbazwa n'ubutwere n'ibyawe koko Yesu, ngwino tugengwe nawe. Umugaba w'ingaba agiye kugaruka, aje kujya n'abayoboke be, nifuza kuzaba muri rya teraniro. Ya bw'indirimbo nshya, umugaba w'ingaba agiye kugaruka, aje kujyana abayoboke be, nifuza kuzaba muri rya teraniro. Urufa ya bw'indirimbo nshya. Shuti, wowe turi kumwe muri iki kiganiro, reka uyu munsi dusubikira ahangaha. Tuzasubira ubutaha dusoma igice cya 5. Ndakuraritse rero ntuzabure kuri uyu murongo w'ibyiringiro. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Ahasigaye Imana ikomeye, umuremyi w'ijuru n'isi, Imana yeretse Yohana ibizabaho, iguhe umugisha kandi kurinde mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impitagihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza.
ibyiringiro by'umugisha.